Ashe saa mwana wavuye tukatwitereye ikarita ko n'ubundi mbona akazi kabuze. Ase mwana ubwo ukora cyangwa wo mu nzu mwana waje hano ko nta kibazo. Aze tuba twikira n'ubundi Stone G nose ko babyanze mahanze. Canga noneho ibintu bigishoboka munsi. Muri mu nshinga. Baranzi nakinanye na se wa Desire. Ikarita wowe ntabwo wampiga. Urabizi yo nka sikaro ko mba ndi bukwice. Urabizi ndubaka bya. Nanjye ku musaraba baranzi. Ni nawo rwose. Ku musaraba. Siryo bendera se ntabwo babizi mwana. Imwe imwe. Sibyo nakubwiye nakuriye mwana. Se mwana ko nta cyana giheruka kudusura none muri no minsi. Ahubwo mwana uvuze cyane uranyibutsa mwana se mwana geto yacu muri iyi minsi. Nta mwana uheruka kugera hano. Nta n'umutoto uheruka kwinjiramo. Mwana uhamagara umwana mwana. Ngiye kwiyongoza cya Debora nongere ngihamagaye bivuze ko Debora. Yego mwana. Ngiye kongera umuhamagara. Yego mwana siko cyana kirabaye ariko. Ni iki star? Akazi kawe. So birakureba. Hari icyo atwaye se mwana? Clip giheruka kugaragaramo urayibonye ejo bundi. Uriya mwana ni neza ariko njyantera ubwoba mwana. Umva ngiye kumuhamagara sibyo? Cyane mwana. Uriya mwana ntera ubwoba. Aza kunsahindira njye uri buze kukirya mwana. Urabizi nazi. Warya umwana ndi kure nawe urabizi ntabwo wamurya wenyine mwana. Ubahamagara ngo wowe mwana. Turi babiri wese urambwira ngo urarya umwana ndi kure mwana. Ubwo nyine urasohoka ujye hanze. Oya mwana nurangiza nanjye. Ntundangiza. Sindangiza ngaha. Wowe uraza gusohoka ujye hanze njye nirira umwana. Nuko utinya bari ntabwo nakuraburiza urabizi. Wimarira umwana ahubwo mbanze muhamagare numve ko kiriya cyana kiri rege mwana kize. Cyawe usigaye unyemeza noneho. Ase mwana wose mfite n'amayinitera. Kireka utayafite gusa wagira ngo hari ikintu byabimbwiye. Aya njye ntabwo nabana na MTN. Abana nkaba ari uhamagara. Nze ngerageze mukompoze. Gerageza urebe ntari. Gusa uri kumbiriza umukino mwana. Ibyo byo guhamagara abana babimbiye. Ega mwana zikata nubwo zanandutira umwana mwana. Ariko seka tamfata mwana. Allo, oui chérie. Ah, bimeze bite cyuki? Ase mwana we ko wabuze bimeze bite? Cyane ntabwo nabijije ariko ariko nari mugiyemo ariko muri iyi minsi ndahari. Ase chérie nta nubwo ubuzi ko mba ngukumbuye mwana. Umva. Nanjye ndagukumbuye cyane. Umva se wagize vuba se mwana ugatezamo mwana ko ngukeneye. Ndayirasha nta kibazo nyine. Reka dutunganye ndaje mu kanya. Aho umva kwakwanya rwose hano mu mageto rwose ibintu bimeze nabi urukumbuzi rwawe. Na cya gitipe tubona mba mbona cyandaburije ariko ntari bimvaye. Aya ntabwo azaba hari rwose ari nta agiye kujya ntari bi rwose tezamo tu. Sawa gafate ndakwishyura nta kibazo. Urira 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 igorofa ryanjye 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 urira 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 igorofa. Oh wow, chérie. Yeah, chérie, long time kabisa. Welcome. Chérie, urakaza neza muri sa. Merci. Urahageze? Nahageze. Niba upeti tubana naze nkubwira. Sister ni neza. Ni neza. Chérie mbonye se. Urabona kabaye nyine. Chérie afite inkwi nyine barya ibihe nyine. Ah, birumvikana. Chérie cya kigumo uherukamo ariko wabikoze neza. Cyane njye ndarenze ntubizi se. Ariko turimo turatera ikarita hano. Okay. Ariko nta ribi ni karibu tu mu rugo tu. Okay, merci. Stone G nanjye nza se. Ya nta kibazo rwose ntabwo hejwe. Okay. Stone G nanjye reka nze mani. Icyo cyana cyawe ariko. Aya ngwino nta kibazo. Mfite inkwi barya ibihiye kabisa. Chérie urabona ko turiye mu masuku nyine twa turimo turafura. Ndabibona ndabona imigozi nkayo. Ariko ni karibu nta kibazo. Mvengo, nari naniwe cyane. Ahubwo se nanjye usibye ko nyine mu kazi k'amasuku mo hano. Ndabibona harasa neza. Hameze neza tu nta kibazo. Oh, Sam. Karibu nawe rwose nta kibazo rwose. Mwana Stone G nkubwije ukuri kabisa. No mu bebe warakeye. Ayo umwana baramuzi bose sinabwo birira chérie. Urakeye. Mwavuga kuri phone nanamuzi man. Chérie wambaye ikintu cyitwa pasi. Chérie unywa gakize. Uzaniye nyine fanta. Hano hari byose, nta na kimwe kibuzemo hano. Kila kitu kabisa. Samu. Yo. Murebera agafanta gakonje hariya muri firigo umuhereze nta kibazo. Okay. Aho ubundi se. Chérie. Bakomaga kuri telefone. Hari umuntu umpamagaye, reka mwitabe. Hari ikibazo? Oya nta kibazo chérie rwose. Reka mwitabe. Nta kibazo rwose. Allo? He? Wowe uvuye he mu mageto y'abasore? Mu maki? Mu mageto y'abasore? Mu mageto? Reka nze manuke ubimbwire. Manuka nyine, gusa ubona ntabwo wafite. So manutse waba urumanutse umbwira ibyo wari ugiye kumbwira. Ntabwo numvishe neza ikinyarwanda uvuze ngo uri mu mageto y'abasore. Uri kumbwira ni ibiki? None se ubwo ngubwo umuntu nkawe w'umumama mu mageto y'abasore ubu sindakubonye nyine wasohokaga amasore ntakore. Ariko noneho uragatangaza. Mu mageto y'abasore se bitwaye iki? Gusa muri geto y'abasore bitwaye iki? Bitwaye iki? Bitwaye iki? Aha reka nkubwire, none se ubundi ibaze nk'ubu ngubu aramutse agufashe kweli. Amfashe? Inde? Inde? Inde se? Ibaze byibaze ariko nawe nk'ubu ngubu aramutse agufashe. Inde se? Inde? Inde? Biba uzi umuntu ndi kuvuga? Papa Beni. Ariko nawe rwose uratangaje. Papa Beni. Papa Beni se Jerry ndakubwiye ko mfite umwana cyangwa mfite umugabo. Ufite umwana? Umva, ahubwo tubyoroshye njyewe niyo wama 5 nta kintu navuga sibyo? Kadogo rwose uratangaje. Ngo 5000 ngo mu mageto ngo Papa Beni ngafashe afata. Agufashe nyine yamfatira hese wowe mangu 5 nge nta kintu navuga ngiye ibanga nawe 5 utegereza 5 uraje ubibone. Nyamara umva nkubwire Papa Beni buriya uko umureba nubwo ubona nkora akazi ko mu rugo ni inshuti yanjye, wumvise ni inshuti yanjye buriya ngewe wagize ukuntu bigenze nta kintu namubwira. Tuvuga ko muziranye se? Turaziranye. Ese be kuri kuvugana n'icyo gikozi cyo mu kabandashire wanjye ase ubundi nkawe ubundi uba wivugisha iki mani wowe nkawe koko uraza ugasanga kuvugana n'umubebe ukaza wivugisha utugambo mu mutwe nguzi wowe furi imyenda yawe ibindi ubireke mani kandi ushatse no kumenyera urabizi mani nubwo ushaka ko nta bintu wazumbwira wowe furi imyenda ya boss ibindi ubireke ibigambo wowe urabona uri kuri level kuvugana n'umusista wakintu ase ubundi nkawe wowe ukuntu kaba kareshya n'utuboko umuntu nkawe ureshya n'ifundi uziko ntabwo kubita nkakurenza aya mabati wowe. Wowe mani uracyari hasi wowe urumva wowe uracyari hanze ajya ucisha make ko umuntu agufasha wowe umuntu azabanza guhina uvuye mu cyaro ejo bundi none utangiye kumva ko wakuze pe. Ese muri mutima wawe ibikoryo ese n'umuginga araza aburanya Chérie we ko unyongo byagenze gute? Si uyu nguyu se Kadogo wari murambaza ibigambo byinshi Chérie. Kadogo se byinshi. Kadogo se ndakubwiye ko ndi Kadogo gaga. Ndakubwiye ko ndi Kadogo. Cyo kujya se ngoma muri muravugana ibiki? Yarimo arambaza ibintu byinshi ntabwo mbizi. Ikikoti cy'umukozi kiri aho ngaho gusa. Nyine Mama Beni. Yesu! Nakuye mu baby. Jesus is Lord. Turimo tuvuga nyine mubwira ukuntu yambaye neza boss. Ukuntu yambaye neza cyane. Umva Kado. Nimanukiye nge nakugirira nabi. Ikikoti wowe urangadishize umugore aho ngaho n'uwawe. Nyine Papa Beni nta nubwo muzi. Ntukamenye.